Ntabwo turwanira intebe mu mujyi. Twebwe uyu munsi turi mu mujyi wacu tuvukamo. Ubundi buriya ndagira ngo mbabwire, iyo uje mu mujyi baguhaga permis de résidence, nayo iyo uri umunyamujyi baguha carte de résident, icyangombwa cy'uko wowe uri aho ngaho. Twebwe rero nitwe twakira, nta muntu utwakirira iwacu. Uyu munsi rero amakipe yaraje, tuyaha intebe. Munsi nongere mbibabwire, nta miyaga. Umuntu wese watatse Kiyovu Sport aba yatatse ubuyobozi, kandi ubuyobozi butarwaniriye Kiyovu Sport, ejo mu nteko rusange bazabitubaza, tuzabwira icyo abatugiriye icyizere. Niyo mpamvu Kiyovu yabura ibikombe. Ni match ije nyuma yasaga nyinshi muri Kiyovu Sport. Aime Duraho. Mukomere cyane, meze neza, ndaryoheye namwe uko mubibona mu maso. Navuga ko umunsi wawe wagenze neza. Emedi, nyuma yo gutsinda ibitego bibiri, mukumveka mudafite umutoza, muri gukoreshwa na Halil, ngira ngo abenshi bamuzi kuri Ramos, ngiye muzi muri La Jeunesse, ndetse na Makenzi kuri banc de touche twabonye ahaguruka cyane. Ni match wabonye gute? Niki mwabonye mwarushije Kenzi? Ngira ngo ni determination, kubera yuko twari twamaze kubabwira yuko iyi ni imwe mu ekipe yatugoye kuva yabaho. Imyaka Ikipe 3 irashize. idutsinze iyi nshuro nyinshi ku buryo umuntu atabona uburyo abisubiramo. Aha rero nababwira yuko wari umukino twavuga ngo muri uyu mwaka aho Kiyovu Sport yagaragaje yuko ari ikipe yamaze kwiyubaka. Igeze hehe? Igipimo cyiza rero gipimira ku makipe yagiye gutsinda. Aha rero navuga ngo uyu wari n'umunsi ufite amateka, kuko abakirisitu bene wacu bavuga ko ngo ni umunsi ngo Yesu yabambiweho. None muramo mubambye KNC none? Ntabwo ndi buvuge ko tumubambye, ahubwo ndavuga ko tumushyize ku kiriyo nyacyo kugira ngo aze Yitwaga kurushaho urubambye kwibuka. ingwe, none rubambye Kiyovu niyibambye urubambye ingwe. Oya, ntabwo twe twavuga yuko hari ibitangaza dukoze ugereranyije inshuro dutsinze, ariko nakubwiye ngo uyu munsi ni umunsi abakirisitu barimo barizihiza, ni uwa gatanu mutagatifu, kandi abemera ko Yesu yabambwe. Nabikubwiye ngo uyu munsi byasabaga rero gushakisha mu Rwanda niki twakwibukiraho uko kubambwa. Uyu munsi rero umuntu yavuga yuko KNC na Gasogi ye bemerewe umusaraba bawurareho, natwe ntabwo twari twiyanze. Bazazuke ku munsi wa gatatu. Ubwo ni gutegereza ku munsi wa gatatu, ni nabwo nshobora kuzasubira gusura KNC, kuko ni inshuti yanjye. Ku wa gatatu rero mbijeje yuko muri Radio One na TV One muzanyumvaho, nzaba nagiye kumureba. Hemedi, ni Kiyovu Sport navuga ngo ntifite umukinnyi w'umusitari, ariko ni ekipe ikina umukino kabisa ufatika, itsinda ikumvika. Ibi bintu umutoza wabibahaye hari ingingo aka kanya yaragiye, urabona Kiyovu Sport itagiye kumanuka hasi ku bijyanye n'imikino. Nakomeje kubwira abantu ko hari ingingo yaragiye, turacyanamushimira kugeza none ahangaha yaragiye, ariko ibyo yaduhaye byo twarabisigaranye. Hagiye hari ingingo, ariko imyitozo ye, abakinnyi yadushakiye, uburyo yabatoje mwabibonye. Nta n'uwabura kumushimira ko uyu munsi imyitozo ye ariyo dukoresheje kugira ngo tubashe gutsinda. Umuntu akanashimira staff yasize. Baragaragaza ko nabo mvuge ngo bari abanyeshuri beza, ibyo yabasigiye nibyo bakoresheje. Kandi ninavuze yuko kimwe mu bigomba kugaragaza Kiyovu Sport ko hari impinduka zabaye ni ugutsinda Gasogi. Birabaye rero, ndagira ngo mbabwire ko iyi match kubera uburemere bwayo niyo yavanye David muri Canada. Perezida wa Kiyovu ari hano i Kigali. Oya, ntabwo yabazanywe n'ikibazo cyasaga hari ingingo yaba yarateje ko bavuga ko Oya, Kiyovu yareze. Icyo ntabwo ari ikibazo. Ibibazo bya hari ingingo, dufite chief executive officer, dufite CEO. Ibintu birebana n'impapuro rero nta hantu perezida burya ahurira nabyo. Ugomba kugira abatekinisiye bakorera ibintu byose, ariko kimwe mu bintu byamuzanye yibazaga ngo kuri iyi manda nyoboye KNC arongera tujoge nk'uko byagenze. Navuga ko rero mu batsinze iyi match cyangwa mu umuntu yayitura, reka tuyiture na perezida wacu. Ngize amahirwe ndagufatishije, n'ubundi umutsinze. Umwaka utaha risaga yuko umujyi wa Kigali hagomba gusigara ekipe imwe. Urabona Kiyovu Sport ari ikwiye gusigara? Twebwe ntabwo uyu munsi turwanira intebe mu mujyi, ntabwo turwanira intebe mu mujyi. Twebwe uyu munsi turi mu mujyi wacu tuvukamo. Ubundi buriya ndagira ngo mbabwire, iyo uje mu mujyi baguhaga permis de résidence, nayo iyo uri umunyamujyi baguha carte de résident, icyangombwa cy'uko wowe uri aho ngaho. Twebwe rero nitwe twakira, nta muntu utwakirira iwacu. Uyu munsi rero amakipe yaraje, tuyaha intebe, abandi baraza tubaha ibyicaro. Hari n'abo mwacumbikiye. Barabizi, hari n'abo twasabiye imodoka, hari abantu twajyanye muri Rwandex tubasabira bibiri imodoka. Gatatu. Niko batazi gushima. Ariko imodoka abantu bazi yanditseho Rwandex bayita Gasenyi, nitwe twabajyanye, bayihawe n'umuntu witwa Saidi. Yego, nibyo. Urumva? Nibyo. Icyo rero nababwira cyo uyu munsi, nongere mbisubiremo, Kiyovu Sport ifite aho iri kuva n'aho irimo kugana. Twahize igikombe cy'amahoro twarakibuze. Duhiga umwanya wa kane kugeza none ahangaha. Iyo hiyongereho amanota 3 uba urimo usatira. Muri kunganya na mukeba Rayon Sport. Kudatakaza. Ntago Rayon Sport tunganya amanota, kubera ko Rayon Sport tuyirusha ibintu byinshi. Ni amanota banditse nayo twatakaje. Impamvu twayatakaje, izi saga zose ni nyirabayazana. Gute? Tuzi impamvu aya manota twayatakaje. None nyirabayazana abari Rayon Sport, gute yabimishije amanota? Ntabwo tuvuga ngo nyirabayazana ni Rayon Sport, kuko turacyarimo kwiyubakira izina kandi itakiniye hano. Ahubwo nagira ngo mbabwire ko twebwe amanota twabuze, aho twayaburiye turahazi, ariko babifitemo uruhare. Niyo mpamvu rero uyu munsi nongere mbibabwire, nta miyaga. Umuntu wese watatse Kiyovu Sport aba yatatse ubuyobozi, kandi ubuyobozi butarwaniriye Kiyovu Sport, ejo mu nteko rusange bazabitubaza, tuzabwira icyo abatugiriye icyizere. Bizakora. Niyo mpamvu Kiyovu yabura ibikombe, yabura ibindi, ariko igasigarana dignité yayo. Icyubahiro. Birimo birumvikana? Yego, birumvikana. Uyu munsi umukunzi wa Kiyovu Sport akeneye kuba muri iyi kipe iri mu mujyi wa Kigali yubashywe. Abantu barwanira ibikombe abenshi ni abatarabyigeze, naho Kiyovu Sport nta gikombe na kimwe gikinirwa ku butaka bw'u Rwanda itatwaye. Simbona rero yuko niko kuri. Waba uheruka igikombe icyo uzi ni cyaryari? Ndagira ngo nkubwire yuko icyo duheruka nacyo twe twatsinze Rayon Sport, nacyo twe ku bwa Yuvenali. Oh. Ijambo rimwe ku buyobozi bwa Kiyovu Sport. Bwubahwe. Eme, dusoza, ntondekera uko ubona eshanu zizarangira muri ino shampiyona. Ngira ngo gutangira kuvuga ngo ikipe zizarangiza gutya, shampiyona Uko yarahindutse. uyibona, uko ubibona. Ndavuga ni mubanze mu nyumve, shampiyona yarahindutse. Iyo ujya kubona ukabona ikipe ya mbere ikinnye n'iya nyuma muri shampiyona yacu, ikipe ya mbere bikayigora kubona amanota kuri ya yindi ya nyuma. Byarabaye, twarabibonye. Hari igihe rero ushobora kwizeza ikipe ngo uyu mwanya wa mbere ni uwanyu. Ku myaka yanjye mfite ntabwo ibinyemerera kuzasubirishwamo icyo navuze. Munyemerere tubihe amasaha, tubihe iminsi. Emeda, assalamu alaikum warahmatullahi Wa wabarakatuh. alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sawa, reka dusoze twifuriza Pasika nziza ku bakristu, tubifuriza no kugira wa gatanu ngo mwiza. Kiyovu imaze kubabwira yuko yababambye nk'uko Yesu bamubambye uno munsi. Bivuze ngo Emedi, urabyumvisha ubutumwa guhaye Kensi, ibindi tuzakurikirana. Turacyari hano kuri Kigali Pele Stadium, match ya Mukura ndetse na match ya AS Kigali. Jah bless. Uvuga ngo dusoze kandi turi mu minota 6. Kandi Dusoze. bari banciriye amasiri ko bari kudusohora. Uyu nta bitwara kurangiza iminota 8, iminota 6. Uyu nguyu yagiye muri control room kwa Gitima. Jya muri control room kwa Gitima. Reka mbike zino microphone maso. Nshyira mu gikapu. Ntabwo nshaka gukora, ngomba bari unshakire. Oh! Saba Emedi, mubwire ko tuje kumukoresha. Mfasha mvugana na Nice. Akira hivi, gambikira Emedi. Mubiresha mu gikapu. Gatoya gatoya. Emedi, genda. Nice, niwe nje guhiga. Inzozi zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe zibaye impamo hamwe na Spiro. Sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, waba utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mitsingi ahateganye na Hilltop Hotel, hari icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile. Ukimara kugura iyawe uhita uyitahana ako kanya, ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitarakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendege ya Emile kuri 0788 307 023, maze Spiro yawe uyibikeho.